muri comment, jya muri comment unyandikiremo igitekerezo cyawe, hanyuma umbwire uti ibi bintu nge mbona biterwa n'iki, mbona bigenda gutya, mbona biterwa n'iki, mbona biterwa n'iki. Hanyuma music y'u Rwanda, muzika nyarwanda, hip hop nyarwanda, mu music y'u Rwanda muri rusange biri kugenda bite, ese bimeze bite, ese bimeze neza, ese bimeze nabi, ese bimeze neza, ese biri guturuka hehe, biri gukorwa nande, biri nindu byihisha inyuma kuba mu Rwanda hari gusohoka amahiti, hari gusohoka amahiti, amahiti agenda akora amateka ku isi, ese biri gupfira hehe niba mu Rwanda nta mahiti ari gusohoka, ntaki ngira ngo murabizi, murabikurikirana cyane ubu ngubu, ese bimeze bite. Tugiye kureba rero sasa injyana ya hip hop. Hip hop, hip hop mu Rwanda imeze ite? Ese hip hop mu Rwanda yishwe na bande? Hip hop mu Rwanda byagenze gute? Hip hop mu Rwanda byapfiriye he? Hip hop mu Rwanda byishwe niki? Ese nuko, ese nuko Jay Polly yitabye Imana? Hip hop ikaba aribwo yahise icika intege? Abarapiri turabafite, ba Riderman, ba Diplomate, ba Green P, ba Fireman, ba Amajida Braka, ba Nick G the General, barahari benshi cyane, abarapiri barahari benshi cyane, ariko se birapfira hehe ko nta njyana ya hip hop turi kumva, ko nta njyana ya hip hop dufite? Hari kugenda haza abasore bashya baje muri style ngo ya kinya trap n'izindi ngo zitwa za drill, ariko se bo bari hehe? Bo bari hehe? Ko ntawe turi kubona nayo, iyo njyana nayo ko ntawe turi kubona. Shwishwishwi aba type babaririmba ngo shwishwishwishwi, bo bari hehe? Bushara ari hehe? Ko yaje atwika akanya gato akaba aragiye, we yagiye he? Yajyanywe n'iki? Byagenze bite? Ish Kevin ari he? Betray ari hehe? Abo batipe bose bari hehe? Ese abandi bakizamuka bo ko batazamuka ngo bazamuke bagere kure, biri gupfira he? Ushari ngo ari mu bapfumu. Betray ari gushinjwa ko afatanyije nani n'ibisambo kabuhariwe kwiba. Plutôt, sorry, apana Betray. Ish Kevin, sorry, Betray ambabarire, ntago ari we narishatse kuvuga kabisa. Ish Kevin, Ish Kevin, jundi ngira ngo mwarabyumvise ko umuyobozi wa RIB yamwibasiye, ngo ashobora kuba afite uruhare rukomeye cyane muri bya bisambo bigenda byiba abantu hirya no hino. Ni ukuvuga ngo injyana ya hip hop, injyana abanyarwanda bakunda ariko babuze abantu bayikora bari aho ngaho, biri gupfira he? Biri gupfira he? Birameze bite? Bimeze bite? Uduha igitekerezo, utubwire uti injyana hip hop yazize iki? Injyana hip hop yapfiriye aha? Injyana hip hop twebwe tubona yarishwe na runaka, yishwe n'uyu, yishwe n'uyu, yishwe n'uyu. Injyana hip hop yagaruka gute? Yakira gute? Yakira gutya? Yagenda gute? Hip hop mu Rwanda bimeze bite? Ba Paxson ibirirwa aho ngaho bari bavuga nk'ama machine ariko nta kintu. Ura mu type Paxson uwe yajyaga agira gutya, agakoranya abaraperi akabahuriza hamwe bagasohora igiproje cya danje kikaza kikadukoma, buri muntu wese agafiringa injyana. Ariko nawe ari aho ngaho hip hop money. Ariko se ibikorwa biri hehe? Ikorwa biri obaraje bavuge ngo nawe uri umuraperi, ngo nawe ngo none ngo wowe ngo kuri kuvuga ngo ibingi bingi, ngo noneho ngo wowe ngo ukora iki ngo? Ariko nawe nibyo, oya nibyo, nibyo. Ariko harabambanjirije ngomba kureberaho nanjye bakantera kuraje. Noneho ikibabaje nuko muri abo ngabo bagakwiye gutera umuntu kuraje, twagakwiye kwigiraho. Abenshi ni nabo bishe injyana, nibo bishe injyana. Umwana arazamuka yaza yihiringa, akihiringa, yagera kuri abo bantu bafite power play support. Wapi kagiti karavuza ubuhuha,
utamupeshe utamuhaye icyo kibiri utamuhaye gitanu bambabarire ntago mbasebeje wapi nta kintu yakumari ani kokore eh umwana ari hiringa akagenda akihiringa akagira amahirwe akabona vuye muri studio akabona akiranutse na producer amuhaye projet ye akagira gutya akagenda gakomanga ahangaha yahagera eh umusaza urabona iki mihanda iragoye wewe ikibiri gitanu icumi iki na ubwo umwana aracyazamuka ntakirageraho ariko warangiza ngo iyo atabikoze gutyo rero nta kindi wa muntu nawakora uzi ukuntu abigenza agasedaravuna ariko ngiye nkibaza urebye itandukaniro hagati y'abaraperi n'abaririmbyi n'abaririmba abantu bakora izi njyana zitubyinisha twirwa tuzunguza imibiri n'iki biratandukanye ese bo ese tuvuge ko bo bafite ubushobozi bw'amafaranga bwo gutanga za giti zo guha ba banyamakuru za ruswa ku buryo bazamuka kurusha abaraperi banza wenda arizo njyana zikunzwe mu Rwanda hari cyane ntabwo arizo njyana zikunzwe hip hop irakunzwe ariko yabuze abantu bayikora abayitangiye ni nabo bayishenye mbona bishatse nabo banayigarura ega hip hop iki ikiriho cyane bakunda kwishinja abantu bayiba aba hanzi ba hip hop bakunda kubashinja ngo gukoresha ibiyobyabwenge cyane gusanga ubusa nta bandi bakora urwango nyine muri society ubusa nta bandi bakoresha ibiyobyabwenge batari abaraperi bagiye bagaragara ariko ngo cyane cyane ngo ni abaraperi niko none se tuvuge ko babirebeye ku baraperi tuve noneho mu Rwanda ntabwo ingero nyinshi z'abantu bagiye bafatirwa mu ibyo biyobyabwenge kandi atari abaraperi nawe urabizi urabazi bamwe none ariko tugende no hanze mu bihugu byo hanze byateye imbere mu muziki turebe ese abantu bagiye bagaragarwaho ibiyobyabwenge ni Tupac gusa ni Eminem gusa ni Rick Ross gusa nabo ni bari abaraperi bose dusanzwe tuzi nta bandi bantu batari abaraperi bagiye bagaragarwaho n'ibiyobyabwenge muri Uganda umugore bita Jackie Chandiru ubu umuziki rwose ubwo yaranawuretse kuko imbaraga zarashize ariko ubundi ubu ntiyanapfuye ashobora no gusanga yaranapfuye nkaba ntanabizi ariko byigeze kuvugwa yuko ibiyobyabwenge byamwishe yahinduririje isura asigaye asa nabi ameze aheruka indirimbo ndakeka indirimbo yagaragayemo yakoranye na Urban Boyz ndumva ariyo indirimbo mperuka kumubonamo ubundi namukundaga mu yindi ndirimbo ye yitwa Gold Digger uriya mukobwa cyangwa se uriya mugore ni umuraperi ubu se ba General Zamba saba raperi nta urabaterewe ngo ibiyobyabwenge n'ibikinibwe aba bantu bose bagiye bagaragarwaho n'ibiyobyabwenge ni abaraperi mu Rwanda se tuvuge bande se biriya ni ibintu ni ukuvuga ngo abaraperi nibo babigizemo uruhare kugira ngo injyana ya hip hop nayo yo kuzamuka isenyuke ariko nibikubita agashya abaraperi nibagaruke bongere bashyire hamwe nkuko Paxson yabikoraga agafata abaraperi bose nkuko yagiye abahuza mu ndirimbo imvune z'abahanzi muri za revolution n'izindi bongere bagaruke bahuze bakora injyana ya hip hop abaraperi baracyahari icyo bakora icyo babura ni komitativite yo guhuza kugira ngo bakore ibintu bifatika abanyarwanda barahari kandi babikumbuye indirimbo za kwicuma za nyinshi cyane barahari rero nibagaruke bakore sosiyete nyarwanda irabakeneye abakunzi b'umuziki nyarwanda barabakeneye bakeneye hip hop bakeneye ibitekerezo byo muri hip hop bakeneye vibes z'abaraperi zirangira hari benshi zubakiraga icyizere ariko barazibuze
bisagenda bitese ntagaruka.